Ubundi ntawe udakunda umugani rwose. Turabyibuka bamwe tukiri bato twakundaga imigani cyane, bakubwiraga umugani ukumva urishimye. Hari nk'igihe bakubwiraga ukuntu umuntu wenda yakuriye mu ishyamba abana n'inyamaswa ari inshuti zayo, ukumva ni byiza cyane, ukumva ko uwo muntu yari abayeho yishimye, arya imbuto uko abishaka, ajya koga mu mazi menshi, mbese ukumva abayeho yishimye cyane. Ariko nyamara ibi bitandukanye cyane n'ukuri nyako. N'ukuri bitandukanye n'ukuri ko mu buzima busanzwe. Niyo mpamvu uyu munsi Pamacyo TV twaguteguriye video iza kukwereka urutonde rw'abana bagiye barirwa n'inyamaswa kugeza bakuze. N'ukuri birababaje kandi biranatangaje. Ese uriteguye? Twagiye. Reka mpere ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere haza uwitwa Oksana Malaya wo muri Ukraine. Iyi nkuru nubwo idahurizwaho na bose, ariko ni ukuri byabayeho. Bamwe bemeza ko uyu mwana yakuriye mu ishyamba abana n'inyamaswa, abandi bakemeza ko yabanye n'inyamaswa ariko zo mu rugo akaba yarabanaga nazo mu kiraro. Icyakora inkuru uko arebye zihuriza ku kuba uyu mwana yaratereranywe n'abagakwiye kumwitaho, bityo akaza kujya kwibanira n'inyamaswa kuko zarushaga abo bantu umutima mwiza. Uyu mwana uvugwa nta wundi n'uwitwa Oksana Malaya, ukomoka mu gihugu cya Ukraine. Inkuru yatanzwe na gafotozi yitwa Falaton Paten akayiha BBC igira iti: Oksana twamubonye abana n'imbwa mu nzu y'izo mbwa mu 1991. Icyo gihe uyu mwana w'umukobwa yari afite imyaka 8 ndetse akaba yarabanye n'izo mbwa imyaka 6. Ababyeyi b'uyu mwana bari baratwawe n'inzoga, ari nabyo byatumye uyu munsi umwe uyu mwana wamutaye hanze. Uyu mwana watawe hanze icyo gihe yari afite imyaka 3. Ndetse ni nabwo yatangiye gushakisha ukundi yarokoka, ari nabwo yinjiraga mu kazu k'imbwa. Uyu mwana yahise akubitana n'imwe mu mbwa zabaga muri ako kazu, ndetse ubuzima bwe burokorwa n'imbwa guhera uwo munsi. Uyu mwana yaje gukora afite imikorere nk'iyi mbwa, kuko ubu agendesha amaboko n'amaguru nkazo, ururimi n'amenyo hanze, ndetse ageraho akanamukada nk'imbwa neza neza. Bitewe n'uko uyu mwana atigeze abana n'abantu kuva akiri muto, nta magambo menshi azi kuvuga uretse Yesu, no, muri make yego cyangwa oya. Ku mwanya wa kabiri haza uwitwa Shamdeo, uyu ni uwo mu Buhinde. Nk'uko bikomeza bivugwa n'uyu gafotozi Falaton Paten, avuga ko uyu mwana nawe adasanzwe bitewe n'uburyo yabayeho mu ishyamba. Uyu mwana ngo yabayeho mu ishyamba arwana n'inyamaswa ibiribwa zabaga zihigiye. Icyakora rubwo hano tugiye kugaruka kuri uyu witwa Shamdeo si we wenyine mu gace ke, ahubwo uyu ni umwe mu bana 15 umuntu yavuga ko bakorewe ikimeze nk'igerageza cyiswe Fellow Children Project. Aho inkuru zivuga ko abana bafatwaga bakajyanwa mu ishyamba bakiri bato cyane, ndetse ntibazongere guhura n'umuntu uwo ari we wese. Shamdeo rero yabonywe mu ishyamba yo mu Buhinde mu 1972. Yari ari mu kigero cy'imyaka 4 gusa. Icyo gihe ngo yafotowe ari gukina n'ibyana by'imbwebwe. Uruhu rwe cyangwa se uruhu rw'uyu mwana w'umuhungu ngo rwari rwarahindutse umukara cyane, amenyo ye yarasongoye bikomeye, inzara zagondamye nk'iz'inyamaswa, inkazi rwose, amavi n'inkokora byari byarabaye nk'iby'inyamaswa. Uyu ngo yahigaga inyamaswa zinyuranye akazirya ari mbisi, ndetse akunda cyane kunywa amaraso. Imbwa zaramukundaga cyane. Steni yavugaga nubwo hari ibintu bimwe na bimwe yakoraga mu buryo bw'amarenga, ariko uyu yaje gupfa mu 1985. Ku mwanya wa gatatu, Marina Chapman. Marina Chapman yashimuswe mu 1954, ubwo yari afite imyaka 5. Yashimwe mu mutuye mu cyaro kimwe cyo muri Colombia, ndetse abamushimuse baza kumuta mu ishyamba ry'inzitane. Uyu mwana akimara gutabwa mu ishyamba
yahise akubitana n'itsinda ry'inkende yaje kubana nazo mu gihe cy'imyaka 5 mbere yuko abahigi bamubona. Yaryaga inkeri ndetse n'izindi mbuto zabaga zatawe hasi n'inkende. Yararaga mu myobo cyangwa mu biti hejuru ndetse uyu akaba yaragendeshaga amaboko n'amaguru nk'inkende. Uyu yabaye wagaburirwa n'inkende ariko nk'umuntu akajya yiga byinshi kuri izo nkende, dore ko hari naho byageraga zikamukinisha zizikwa ari mwene wazo. Kuri ubu Marina aba mu gace ka Yoshaya ndetse akaba afite umugabo n'abana babiri b'abakobwa. Bitewe n'uko inkuru itangaje ndetse idasanzwe, usanga bigora benshi kwemera ko aya makuru araye. Uyu yigeze gukorerwa isuzuma ngo harebwe niba koko mu bwana bwe atarariye nk'abandi bana, basanga koko ni ukuri ntabwo yariye nk'abandi bana. Bivuze ngo byemeza neza cyangwa se byaremejwe ko uyu nguyu rwose yakuriye mu ishyamba. Ku mwanya wa 4, John Sebunya. Ucyumva Sebunya, byaba byose wumvise ari muri Afurika. John Sebunya ngo yavuye mu rugo iwabo mu mwaka w'1988. Uyu ngo yafashe umwanzuro wo kuva mu rugo nyuma yo kubona ibintu bibi atigeze atekereza. Aho yabonye se arimo yica nyina ubwo yari afite imyaka 3 gusa. Iteye ubwoba rwose. Yahungiye mu ishyamba aho yibaniye n'inkende kugeza agize imyaka 6, aho yahise ajyanwa mu kigo cy'imfubyi. Uyu yari afite amavi yakubutse bitewe n'uko mu gihe yabaga mu ishyamba yagendaga nk'inkende nawe. Icyakora nyuma yaje kwigishwa kuvuga bigera naho ajya muri korali y'abana. Nubwo izi nkuru z'abana kenshi zivuga benshi ntibabyemere, ariko iyo bigeze kuri Sebunya benshi barabyemeza bakavuga ko iyi nkuru ye ari ukuri rwose. Ku mwanya wa 5, Madina. Madina ni uwo mu Burusiya. Akenshi izi nkuru z'abana bakuriye mu ishyamba usanga zihishwa cyane bitewe n'uko ziba zikoze isoni ndetse zigasebya imiryango imwe n'imwe. Izi nkuru ntabwo zikorwa ku rwego rwa za filime, ahubwo akenshi ziba zarabayeho. Gusa nk'ibi akenshi kugira ngo bibeho bituruka ku kwirengagizwa kwa bamwe mu bana n'imiryango yabo, bikarangira bagiye ku gasozi. Uyu Madina wo mu Burusiya ngo yabanye n'imbwa kuva avuka kugeza agize imyaka 3. Yasangiraga n'izi mbwa, agakina nazo, ndetse mu gihe cy'ubukonje zaramutwikiraga rwose agashyuha. Ubwo abakorerabushake bamubonaga mu 2013, nta mwenda yari yambaye n'umwe. Yagendeshaga amaboko n'amaguru nk'imbwa ndetse afite imyitwarire nk'iy'imbwa mu buryo bwose. Se w'uyu mwana ngo yataye nyina nyuma y'iminsi mike avutse. Nyina nawe ngo yahise abatwa n'inzoga, aba umusinzi ku buryo byagoranaga ko yita ku mwana we. Uyu ngo yaricaraga akarya ntacyo bimubwiye rwose, umwana we nawe ari hasi rwose ari kurwanira igufwa n'imbwa. Bikemara kumenyekana ko uyu mugore adashoboye kwita ku mwana we, ahubwo yitabwaho n'imbwa ngo baje kumujyana mu bigo byita ku mfubyi. Umwanya wa 6, haza Sujit Kumar. Sujit yari afite imyaka 8 ubwo bamubonaga ku muhanda arimo azunguza amaboko nk'uko inkoko zizunguza amababa. Uyu yari yarabaye nk'inkoko burundu kuko yarabikaga uyu mwana iwabo bari baramufungiye mu nzu y'inkoko igihe kinini. Nyina w'uyu mwana yariyahuye mu gihe se yishwe n'abagizi ba nabi. Ibi bimaze kuba, uyu mwana yahise atangira kurerwa na sekuru ari nawe wamufungiranaga mu nzu y'inkoko. Uyu kugira ngo asubizwe mu buzima busanzwe byafashe igihe kinini. Urebye ntigihe kijya kungana n'icyo yamaranye n'inkoko. Dore ko yari amaze no kugira inzara zimeze nk'amajanja y'inkoko. Ku bw'amahirwe uyu mwana babashije kumutoza kuba umuntu, ndetse kuri ubu ari kwitabwaho n'umugiraneza witwa Elizabeth Clayton, ari nawe wamutoraguye. Ku mwanya wa 7, haza Ivan Mushkov cyangwa se Ivan Mushkov, nawe ni uwo mu Burusiya. Ubusanzwe usanga imibereho y'ikiremwa muntu ishingira ku mibanire n'abandi. Gusa iyo bigeze kuri mwe n'aba bana bagiye gukurana n'inyamaswa, aba ari inkuru itandukanye kuko baba barakuze baharanira kubaho gusa nta kindi. Uyu mwana witwa Ivan
yakunze umuryango ubwo yari afite imyaka ine. Uyu yabaye hari ibisigajwe n'inyamaswa imbwa nyine, kugeza ubwo nawe yaje guca akenge akamenya kwihigira. Yabaye mu mihanda imyaka igera kuri ibiri, nyuma yaje kujyanwa mu kigo cyita ku bana batagira ibabo. Uyu mwana ngo akigera ku gasozi yabanye neza n'inyamaswa kurusha uko yaba yarigeze kubana n'umuntu uwo ari we wese. Mu myaka ibiri yamaze yakunzwe cyane n'imbwa z'igasozi, babanaga kugeza n'aho yajyaga gusaba ibyo kurya akaryaho duke, ibindi akagaburira imbwa yabanaga nazo. Mu by'ukuri hari igihe kubana n'abantu usanga ari bibi ku muntu runaka, ku buryo bimubera byiza yari kumwe n'inyamaswa. Niki uzi ku bana bakuriye mu mashyamba cyangwa barizwe n'inyamaswa? Kenshi tubibona mu mafilimi, ariko mu buzima busanzwe ntabwo birahari. Aba izi nkuru zose nkugejejeho ni inkuru mpamo. Ngaho mbwira umwana muraba wagutangaje kurusha abandi, byose urabikorera muri comment. Kandi ushimiye kuba ugejeje ino video ku musozo, ukomeze ugire ibihe byiza.